narabyanditse hano bigera muri bitatu mu ijoro ikintu cya mbere ugomba gukora ni uguhora mu masengesho haleluya hora mu masengesho niba uri guca mu ijoro ry'umurimo w'imana niba uri guca mu ijoro ry'urugo niba uri guca mu ijoro rya bene se rya bene wanyu ryo mu kazi ukoramo jya mu masengesho ikindi kintu cya kabiri ushobora gukora haleluya ni ukuba mu buzima bwo kwizera gusa wishaka ikindi kintu uri bukore ba mu buzima bwo kwizera gusa bibyazamo umusaruro uburyo ngo bayiburagiye ariko imana ari ibyo kunywa bizaba ibikomeye haleluya icyo ni igihe cy'umwijima ugomba kuba mu kwizera reka nkubwire ntushobora kumenya kubara iminsi utabashije kumenya mu gihe cy'umwijima si ibyo igihe cy'umwijima abantu ba satani baba benshi nari kugenda mu mwijima se iyo ugeze mu mwijima niyo nta kintu kiri mu nzira ujya kuhavuga mu rugero gutsitara mu kintu kubera ko uri he uri mu mwijima kandi niyo nta kintu gihari ujya kubona ukabona ko umuntu afite urugo rw'urubuye agiye kuri gukubita kubera ko uri he uri mu mwijima aya ni amajwi ya satani Yeah.
Yeah.
wa mugabo wabwira uti ndabivuga ko mutabivuma murashaka gusubirayo kurambagiza mubivume mu izina rya Yesu mugore wawe nagapfe akazi ko kurambagiza ubungubu noneho kabaye birakomeye nimugira ngo ni cya gihe twebwe twari dufunze imitwe tubujije bwinshi Eu não sei se você está fazendo isso.
Aleluia. Imani
kugira ngo bari ibyo byawe utunga umutima wawe bene data nubwo njyewe nyambwiza iyi nzima nama yabishize sinjye neza mwabyumvise ubwo ni nzima yamaye icya nyuma yari yabwenge yibuka ko hari umunsi w'amateka icyo singitindaho kuko pasiteri yarakivuze zigira inshuti mishe yagitinzeho haleluya hamwe n'amanywa n'ijoro wibuke ko hari umunsi w'amateka wibuke ko hari umunsi mukuru uriya ni umunsi mukuru uzawuruta indi minsi yose uriya ni umunsi mukuru abantu twese tuzateranwa imbere y'imana hari ikorasi ibivuga yasayire iravuga ngo mataifa yose yatakusanyike
Usando o Zima, imagina o que eu vou, cuidando com a Yabusa, usando o Zima, imagina.
byinshi yatambutse niyo mpamvu Imana izahora ikugira ibihe byinshi byo kubaho Aí que mal não me ouvirá, no lugar de uau, no, temos onde precisa o time. Estamos aí. O senhor da paz. Santa, e a rocha te onde o cabeçudo mina. Aí que mal não me ouvirá, no lugar de uau, e time de aqui o cabeçudo, o cabeçudo, a voz beijo. Oh, yeah.
Um
umugisha kuri wese umpere umugisha abakuru n'abato uhe umugisha ubwoko bwawe kandi ikiganza cyawe cyiza cy'uburyo kibabe ubarinde ingo zabo barinde mu miryango ariko ikikeretse kuri icyo turinde igihugu mana yacu tuzaba igihugu cyacu imbere yawe igihugu cyacu iyo ukibera amaso abamana n'ingoro igihugu cyacu iyo ukirwanirira igihugu cyacu uyu ukireba kuko iyo umuntu afite igihugu abasha kugushima kuko tubizi neza imitima yacu agaciro k'igihugu ujye ukirinda rinda abayobozi rinda abaturage urinde buri nzego zose zishinzwe kurebera abaturage uwiteka urinde itorero ryawe ukomeze kurigitabaza kuko itorero ryawe ngo ni ryo ryonyine witaho gushinga byose itorero ryawe rigira amatabaza aho riri hose ku isi cyane cyane mu gihugu cyacu ni izina rya Yesu Kristo wa Nazareti urinde Hope in Jesus Name tuyizamuye imbere yawe ukomeze uyigire itabaza y'isi uyigire itabaza ry'amahanga ugire itabaza mwami wanjye aho tuzaza turi hose haba mu mirimo dukora haba uduce dutandukanye tujye tuba amatabaza ajye ahora yaka twera imbuto duhumuriza abababaye twubaka abihebye tujya inama duhuza umutima dukorera hamwe tugira urukundo uwiteka urakoze turagushimiye imirimo yose yakozwe uyihe umugisha urakoze ko wagiye gutaha ugendane nabo mu izina rya Yesu amen.